Reka nkomeze mbifurize kugubwa neza, mbabwire ntimukomere aho muri hose, mwebwe mubana natwe kuri NB Zoom, inkuru zacu, ukuri kwawe, umunsi ku munsi mu biganiro byacu bigiye bitandukanye bitambuka kuri uyu muyoboro wa YouTube channel yanyu mwishingiye nk'Abanyarwanda mwihitiyemo. Tuzajya bagezaho amakuru agiye atandukanye ku buzima bw'ibyamamare, amakuru agezweho mu myidagaduro ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye, ku bw'ibitekerezo muba mwifuza ndetse n'ibyo muba mushaka ko tuganiraho. Muri aka kanya rero, icyo tujya kuganiraho ni iki? Tujya kuganira ku muhanzikazi Dorcas Kamikazi, uririmbana na mukuru we Ishimwe Vestine mu itsinda rya Vestine and Dorcas ribarizwa muri label ya MI Music cyangwa se muri MI Empire yose, uko byagenda kose. Gusa turaza no kugaruka kuri Niyo Bosco, ku makuru yatangajwe ko Niyo Bosco yakoze umurenge, mwese mwarabibonye. Gusa bakavuga ko Vestine, Dorcas, Irene ndetse n'abandi basanzwe bari muri timu ye batigeze bagaragara muri buriya bukwe bwa Niyo Bosco. Gusa muri aka kanya tugiye kugaruka no ku magambo akomeye cyane Dorcas atangaje, ari nayo y'umwimerere. Gusa tugaruke no ku ndirimbo yabo Usisite, indirimbo imaze iminsi 3 gusa ikaba imaze kubica bigacika kuri urukuta rwa YouTube ndetse no ku zindi mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye zicaho amajwi, amafoto ndetse n'amashusho. Nkuru umaze kukubwira turimo kuganiriraho muri aka kanya, nka YouTube, Facebook, Instagram, TikTok n'izindi zigiye zitandukanye. Njye nitwa Sana, mureke twinjire turebe ngo inkuru yose ubundi iteye ite. Uko inkuru yose iteye rero, muranyemerera uyu munsi tubisokoze dusa n'ababyerekeza nyine aho amasoso cyangwa se aho umusatsi uhengamiye. Muri aka kanya munyemerere duhere ku ndirimbo Usisite imaze iminsi 3 ku rukuta rwa YouTube, aho iri kurebwa n'abasaga 657,000 n'abantu 175, ikaba imaze gukundwa n'abantu 40,000, ndetse abamaze kuyitangaho ibitekerezo ni abantu 4800. Urumva ko ari indirimbo irimo kurebwa cyane iyi ngiyi. Mu minsi 5 cyangwa se iyi mu cyumweru kimwe, mu minsi 7, iraba yujuje miliyoni kuzamura. Ni indirimbo iri gutanga icyizere cy'uko nayo ishobora kubandikira izina rikomeye cyane, nyuma y'uko bamaze gusohora indirimbo yitwa Emmanuel, nayo mu mezi 3 gusa imaze ku rukuta rwa YouTube imaze kurebwa na 9,700,000. Hagakurikiraho indirimbo yabo Usisite, cyangwa se plutôt indirimbo yitwa Yebo cyangwa se Nitawale, yanditse n'amateka, aho kuri ubu ngubu imaze kurebwa n'abasaga miliyoni 24 ku rukuta rwa YouTube mu mezi angana n'9 imaze ku rukuta rwa YouTube. Urumva ko ari ibintu byiza cyane, bisa nkaho nyine nabyo bitanga icyizere. Gusa abantu benshi bagakomeza kugenda bavuga ko nyine ni byiza gusohora indirimbo ziri mu rundi rurimi, gusa bibuke ko n'Abanyarwanda bagikeneye kongera kubumva mu majwi y'Ikinyarwanda. Reka tutere kuvuga byinshi kuri Usisite, kuko ni indirimbo yavuzweho byinshi, ahubwo munyemerere tujye kuri Niyo Bosco, hanyuma ubundi tuhite tujya ku magambo ya Dorcas. Ku itariki ya 10 z'uku kwezi kwa 12 nibwo mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo umuhanzi Niyo Bosco yahasezeraniye imbere y'amategeko n'inkumi yitwa Mukamisha Irene, bitegura kurushinga mu minsi iri imbere, bamaze gusohora na save the date. Niyo Bosco wamenyekanye nk'umwe mu bahanzi b'abahanga, yaba mu kwandika no kuririmba, agakundirwa uburyo abifatanya no gucuranga gitari, yamaze kurahira imbere y'amategeko kuba umugabo wa Mukamisha Irene, biyemeje kuzabana akaramata bakazatandukanywa n'urupfu. Niyo Bosco yasezeranye imbere y'amategeko n'uyu mukobwa nyuma y'iminsi mike batangije nyine batangaje itariki y'ubukwe bwabo buteganyijwe ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa mbere 2026. Iyi mihango yose ikurikiye uwo uyu muhanzi yambikiyemo impeta Mukamisha Irene muri La Paris Gashora ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa 10 2025. Ubwo Niyo Bosco yambikaga impeta umukunzi we mu byibuke, Niyo Bosco yahamije ko yifuzaga gukora iki gikorwa papa wakiriho, icyakora ntibyamuhira, kuko yaragize ati: "Ni ibirori nagombaga kwereka papa ataritaba Imana. N'ubundi rero akigenda nahise numva mugomba ideni ryo kubikora, kuko hari abasigaye bamuhagarariye kandi bagomba kubona ibyiza byangezeho." Ku rundi ruhande, Niyo Bosco yongeye gushimangira urukundo afitiye umukunzi we, ati: "Ndamukunda cyane kandi cyane." Gusa amakuru abantu bakomeje kugenda. Babona bavuga nyine ku mbuga nkoranyambaga, bavuze ko Niyo Bosco mu bukwe bwe hatigeze hagaragaramo aba muri team nyine ya MI Empire bo bakoranye nyine. Nubwo Niyo Bosco asigaye abarizwa muri label ya Kikac Music, ariko aba bantu ni team ye, barabafasha cyane, nabo bakamufasha cyane. Bamwe bakavuga ati ntabwo twabonye, abandi bati twarababonye, kuko ukurikije amafoto y'ubukwe bwa Niyo Bosco nyine wo mu murenge nyine yagaragaye, ntabwo twigeze tubonamo amafoto ya ba Vestine, ntabwo tubonemo Chris Easy, abandi benshi bagiye batandukanye. Ugasanga nyine abantu barimo kuvuga ntabwo bigeze bahagaragara. Gusa ntabwo ngiye nagiyeyo ngo mbashe kuba nabimenya. Izo nkuru nazumvanye Benovi. Benovi niwe wagiye aritereka kuri YouTube, avuga ko Vestine, Irene, Dorcas n'abandi bo muri team ye batigeze bahagaragara, cyangwa se abandi basitari bagenzi ba Niyo Bosco ntabwo bigeze bagaragara muri buri bukwe bwo gusezerana mu murenge. Gusa nyuma y'ibyo, mureke twigiye ku magambo yatangajwe na Kamikazi Dorcas. Ni amagambo ari muri Bibiliya yanditse ati: "Wirebe ingano y'ibyaha byawe, shira amanga, umwikubita imbere, ni ukuri arakubabarira." Aya magambo ni amagambo akomeye cyane atunguye abamaze kuyabona muri aka kanya, amagambo yatumye muri aka kanya tuza nyine kugira icyo tuyavugaho. Ni amagambo atoroshye habe na gato. Wirebe ingano y'ibyaha byawe, shira amanga, umwikubita imbere, ni ukuri arakubabarira. Usisite nababwiye ko ari ijambo ryo mu Giswahili risobanura ntutinze. Nyine ntutinze kumwikubita imbere Yesu akubabarire, cyangwa se ntutinze kugira ibyo musaba, ntutinze kubabarira abakugiriye nabi, ntutinze gukora nyine iyo bwabaga kugira ngo ubashe gutunganya ibyo utatunganyije na mbere kose. Amagambo ya Dorcas abantu benshi nabonye mu bitekerezo bari kugenda bayahuza nyine n'ibimaze iminsi bivugwa kuri Vestine n'umugabo we Idrissa Jalick Ouedraogo, umunyaburkina Faso barushinze. Murabizi ko ibintu bitameze neza nk'uko na nyir'ubwite yabyitangarije, gusa ntawamenya ibanga ry'umuntu n'ubibitse ibanga rye. Gusa ariko aya magambo ya Dorcas nabukomeje kubona nyine abantu benshi mu bitekerezo bayatanzeho. Ntabwo tugiye gusoma ibitekerezo bayatanzeho twatinda cyane. Gusa ariko aya magambo uyumvise neza yamaze gutoramo icyo uyu mukobwa yari ashatse kuvuga. Uraza kutubwira muri comment section wowe uko wabyumvise, cyangwa se n'aya makuru ariho kuvugwa ya Niyo Bosco yuko aba basitari batigeze bagaragara mu bukwe bwe. Ibyo nabyo ubyumve, ubyiteho, hanyuma dukomeze twirebere indirimbo Usisite. Utange like, wibuke share, gusangira na bashuti bawe iyi nkuru. Gusa by'umwihariko wibuke gukanda subscribe hano kuri NB Zoom, inkuru zacu kuri kwa kugira tujye tubana buri munsi. Uyu munsi katube ducumbikiye aha. Njye nitwa Sana. Ciao ciao, hasta la vista.